zaba ntakiriho football urugikundwa na benshi intambara irangiye nyakwa perezida wa Repubulika aravuga ati ariko yakipira cyabaho mwashatse mwakongera mukagira mugakina bamwe bari barapfuye barajyanywe n'intambara yo guhagarika genocide ariko abandi bariho abandi bari barakomeretse icya mbere nabanza kuvuga hariho kugarura ubuzima bwa football n'urwo abanyarwanda kandi football mu Rwanda yarabikoze abantu babashije kujya mu kibuga barishima babashije kwicarana hamwe byari bikomeye ariko bayicaye hamwe kubera amateka yari yabaye icyaje kubaho uretse shampiyona zashyizweho n'igikombe cy'amahoro hariyo bajya bavuga ngo igikombe cy'amahoro ngo kuva kera ngo runaka igikombe cy'amahoro cyahereye nyuma y'intambara mbere hari ikindi gikombe sinshaka kukivuga ariko icy'amahoro ni icya nyuma y'intambara kandi cyari gifite ibyo kivuze twazakora ku buryo hari abakinnyi baza bagakora nk'amatch ya galan ati biganiriza ito wumvi ariko haza kuba ikibazo mu cya logistique ukuntu twabona bariya ntago bafata wasi indege gutyo bashakira indege ibazana indege twe twabonye rero ihitigira ikagira igira indi gahunda ntiyashobora kujya kubafata nyakuba watireka ati tuzapanga ikintu gihe neza numva ndavuga nti iyo ni koko ndamubwira nti mwambabarira njye nkashakisha indi ndege ati wano bishoboke kore bose babyumvikana bazinduka kare bajya ku kibuga donc abari bari Abidjan kuvuga Samuel Yaya Kolo na Nuza na Drogba aho bageze ku kibuga cy'indege babura pilote telefona pilote ati ndaje kugura amasani abanyamakuru mu mere nabi eh ikindi kiwani babeshya abanyarwanda ibiki ndabwa match labatu baje saa cyenda ba stade yari yuzuye no ngenze ku indege iri mu nzira n'abantu bose bamwe ababyemba amaradiyo yose nta kintu arimo kuvuga noneho indege iri hafi yo kwatariza afite nabwo umuntu muri aeroport muri couture de contrôle iyo ndege n'abantu bose akwinjiye mu kirere cy'u Rwanda umbwire abivuze mpita mva nyine kuri stade ni kuri stade uzi ko na perezida yari yaje match abakinnyi batari bahagera yari ahari kundi umupira cyane baduhaye imodoka zo kujya kubazana buri mukinnyi yari amuhaye imodoka nziza kujya kutubazana kandi bameze neza cyane so njya kuri aeroport noneho urareba ya makamera yo kuri stade abantu z'abatekinisiye bari bayapanze ku kibuga cy'indege ku buryo indege yaratesheje ndetse nabyumva sinarinzi ko barimo kutureba bari bazuminze so ninjiye mu ndege nsohokanye na bayito na ba Drogba turimo gusa numva stade bavugije induru yoga ibibaye kumbi barimo kubireba ndireka araza match bakinnye nk'iminota nta nubwo bakinnye match yose igihe nk'iminota nka 40 ari match nziza abantu bishimye turenye bu stade yuje kuwa mbere tekereza umugoroba nyine twaorganiza reception yabo abayobozi bose b'igihugu bose bari bahari muri serena bora zaba ntakiriho football urugikundwa na benshi intambara irangiye nyakwa perezida wa repubulika aravuga ati ariko yakipira cyabaho mwashatse mwakongera mukagira mugakina bamwe bari barapfuye barajyanywe n'intambara yo guhagarika genocide ariko abandi bariho abandi bari barakomeretse icya mbere nabanza kuvuga hariho kugarura ubuzima bwa